ikunda kubera impanuka cyane, ikiza ni uko bazishyiramo dodani. Umusore bimeze bite? Bisa. Tubwire tubisanze habigenze bite? Hano njye nibwo naranyihagera. Ariko hano impanuka igomba irahava. Ubona hakorwa iki kugira ngo hirindwe izi mpanuka zikunze guhitana n'ubuzima bw'abantu hano? Nubwo shya mudodani. Nubwo shya mudodani. Ni mu muhanda Kigali Gatuna urenze gatahazwe nka Marenge ugiye kugera Rusine. Ni ukuvuga ni hagati ya Rusine ndetse na Marenge, aho bamaze kubera impanuka y'imodoka ya Fuso bikekwa ko igonze umunyonzi wari wambaye ikuteri mu matwi agahita ava kuri iyi si ya Rurema. Ku ruhande rw'abaturage babonye iyi mpanuka bavuga ko muri uyu muhanda hadahwema kugaragaramo impanuka, bagasaba ko hakabaye hashyirwamo utugabanyamuvuduko mu ndimi z'amahanga ibizwi nka dodani ngo kugira ngo hirindwe impanuka nk'izi. Ikindi basaba ko ku munsi w'isoko nk'uyu wo kuwa kabiri ngo abapolisi bagirwa benshi muri uyu muhanda ngo kubera yuko abanyonzi bari urujya n'uruza n'impanuka zikiyongera. Akunda kubera impanuka cyane, ikiza ni uko bazishyiramo dodani. Umusore bimeze bite? Bisa. Tubwire tubisanze habigenze bite? Hano njye nibwo naranyihagera. Ariko hano impanuka igomba irahava. Ubona hakorwa iki kugira ngo hirindwe izi mpanuka zikunze guhitana n'ubuzima bw'abantu hano? Nubwo shya mudodani. Nubwo shya mudodani. Umunyegare yarimo aratambika ahura n'ikamyo yagendaga kubera uburangare bwa ekuteri mu matwi, ibyo byatumye akisida imugeraho cyane. Bivuze ngo Fuso ntimugonze se? Twavuga ko ntabwo bavuga ngo ntimugonze kuko iramugonze, ariko nayo twavuga ko mu bintu biteye no kuba atumvise iyo ry'imodoka yambaye ekuteri nibyo byabaye katalizeri yabyo. Ni ukuri ko ku muhanda bigaragara ko ari moto harimo n'amakorosi menshi, akaba nk'igihe abanyonzi ku munsi w'isoko byo bari umwihariko nk'uyu munsi ni kuwa kabiri isoko ryari ryabaye. Ni ukuvuga ngo kubera imodoka nyinshi abanyonzi iki n'umuhanda ari mutoya nibyo bitera impanuka. Hakorwa iki? Hakorwa ubuvugizi kugira bashyiremo twa tuntu dutuma abanyonzi n'abanyamaguru bahana intera mu muhanda hagati, bigaragara ko nta n'ibishushanyije mu muhanda, na polisi ikahitabira ikagihaza cyane kuko haba hari akavuyo k'amagare menshi. Mu gihe ku ruhande rw'ababonye iyi mpanuka bashimangira ko uyu mushoferi wari utwaye iyi Fuso ari we wagonze uyu munyegare bigatuma ahita ava kuri iyi si ya Rurema. Ku ruhande rw'uyu mushoferi warabihakana akavuga ko uyu munyonzi ngo yikanze ihoni ry'imodoka zari zigiye kubisikana agahita yikubita hasi agahita apfa, ngo naho ubundi we ntiyigeze amugonga. Nitwa Nzeyimana Thomas, mpana intwaye iriya modoka nari mvuye free zone ngiye hano hirya kaje vuba kumenayo n'ubundi biriya bicanwa by'itano. Uko tubisikanye n'imodoka hano mbisikana n'imodoka uriya muntu ngonze we ubundi nk'ubwo bagize yari yambaye kuteri mu matwi, noneho mvugije ihoni mbona ko yikanze nk'aho azi ko harenda kubera ko turumbuye imodoka ebyiri zigiye kubisikana, yikubise hasi n'igare sindi ikozeho sinzi uburyo yikubise hasi nk'ubwo baharageze, ariko wahita kwita umutwe hasi gutya yajya kuba yakubise umutwe hasi nta n'ikintu yari kuba. Ntawe mukandagiye nta n'igare ndikozeho, ariko nyine nta kundi nyine ya n'impanuka yo. Abaturage baravuze bati uyu muhanda ukunze kugaragaramo impanuka nyinshi ngo hakabaye hanashyirwamo dodani. Ku ruhande rwawe nk'umushoferi ubwo urabibona ute? Ku ruhande rwanjye wenda dodani bazishyiramo bitewe n'umuhanda uko wenda umuntu yawirukankamo. Ubu harimo dufite icyo bita sipidi gavani mu modoka, nta muntu ukirukanka. Dodani yo kuzishyiramo bazishyira mu muhanda wenda ubona irambuye imihanda wenda nk'iriya yo za Mutara, ariko hano nta kibazo ngemawe. Wenda uburangare bw'uriya mwana cyangwa se wenda kuba wenda yari yambaye kuteri n'ubundi cyane giteye impanuka cyane mvugijeho ntiyumva kubera ko nagiye kubisikana n'imodoka, ariko we ahise agira ubwoba n'ihoni n'indi modoka ikubita hasi nyine. Harya ngo hariya wikoreye ni iki? Hariya harimo umurama bacanisha amatara, ibishishwa by'ikawa. Nari mvuye mu ruganda rw'ikawa free zone. Harya ubu iyo ugonze umuntu agapfa bigenda bite? Ubu ntabwo mbizi, sinzi amategeko ubu ngubu ariho, ariko byanga bikunda leta niyo igomba kubimenya, nanjye barabimbwira ubu nta kintu ndamenya.
kubera ko nta na nkete barankoresha nta byangombwa byanjye barafata bagaze gucya gusa ndindiriye kumva icyo bambwira ubwire kugira ngo uhite uhagarara bikujemo biti kandi uvuze kutamugonze uri hariya hari harimo umutandi woye ambwiye ati niki kikwise hasi dukebutse aracyuka arambwira ati hari igare rigwa tumuntu araguye arambwira ati hagarara tamagarara tuje dusanga mu muntu uguye dushaka no kumukoraho turabona trekada katumukutwe kumukoraho nta muntu ntabwo tumukandagiye nuko bigenze kugeza kuri ubu inzego z'umutekano za polisi zimaze gupakira umurambo wa nyakwigendera kugira ngo ujyanwe ku bitaro bya polisi Kacyiru mu gihe imyirondoro ya nyakwigendera itari yamenyekana BTN TV mu muhanda Kigali Gatuna ndinda Hiro Valence Papi.